Bombori bombori mu karere ka Rulindo, Ndagijimana Forodowari wari ufitanye amakimbirane na meya wa Rulindo aka kanya yatawe muri yombi. Iyi bombori bombori muri Rulindo iracurikiye. Uyu Ndagijimana Forodowari rwose habayeho bombori bombori cyane, ariko abantu noneho bateje akaduruvayo bavuga yuko uyu Ndagijimana Forodowari ashobora kuba afungishijwe na meya. Ariko hari amakuru mashya rwose Murindi Official TV yakuye ku muvugizi wa RIB Murangira Thierry, avuga yuko rwose uyu gitifu afite ibyaha akurikiranyweho kandi yakoze, ntago kuba bamufunze, RIB yamufunze, ntaho bihuriye n'amakimbirane yari amaze iminsi mu karere ka Rulindo yari afitanye na meya. Reka tubagezeho ikiganiro cya Thierry mwumve icyo gitifu yazize. Itangazo: waba ushaka kwihahira na King Lion, nyura kuri Murindi Official TV 1 uramenya ibikorerwa muri King Lion. Gusa muri bike tubafitiye amabati meza, tubafitiye moto turi gutanga ku ideni. Abashaka amabati adacuya munyure kuri Murindi Official TV 1. Na Forodwari rwose yatumijweho n'inama njyanama cyangwa inama ya komite njyanama ya FPR ngo bige ku bibazo bafitanye na meya, babyigaho ariko bamutegeka ko agomba kwegura. Nyuma yaho rero ntabwo yaje kwegura, hakomeje kuba amakimbirane. Ayo makimbirane twayakurikiranaga mu gikari, ariko kugeza ubu ngubu noneho Ndagijimana Forodwari ubu yatawe muri yombi rwose. Ubu ngubu ari mu maboko ya RIB, ahubwo sitasiyo aherereyeho niyo turi buze kubabwira mu makuru ataha. Yari Murindi Official, reka tubagezeho ibyo umuvugizi wa RIB kuri yavuze. Witwa Ndagijimana Forodwari wahoze ari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbogo yafashwe ejo tariki ya 12 Ugushyingo uyu mwaka w'2024, afatanwa na Mporanyimana Eugene wari icyitso cye, bakaba bakurikiranyweho ibyaha bikurikira: gutanga indonke kugira ngo uwakorewe icyaha yivuguruze mu mvugo yatanze mu butabera, koshya bitabajwe mu nzego z'ubutabera, gucura umugambi wo gukora icyaha. Bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya Kicukiro na Kimihurura mu gihe iperereza rikomeje ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha mu gihe cyagenwe n'itegeko. Iperereza ry'ibanze rigaragaza ko Ndagijimana Forodwa yitabaje Mporanyimana Eugene bivugwa ko yari inshuti ye kugira ngo bashake uko babona ikimenyetso cyayobya urukiko ku cyaha Forodwa yaregwaga cyo gusambanya umwana w'imyaka 15. Nibwo rero bacize umugambi wo gushaka uwo mwana wasambanyijwe na Ndagijimana Forodwa, bamuha amafaranga 50,000 ngo akore inyandiko yivuguruza ivuga ko atasambanyijwe, kugira ngo uyu Ndagijimana azayikoreshe mu rukiko. Mporanyimana Eugene nk'inshuti ye koko yashatse wa mwana wasambanyijwe, amukoresha ya nyandiko, afatirwa mu cyuho. Nyuma yo gufatwa kwe nibwo hafashwe na Ndagijimana Forodwari, bimaze kugaragara ko bari mu mugambi umwe wo gutanga ruswa, koshya no gushyiraho igitutu uwakorewe icyaha. Dr Forodowari atawe muri yombi we n'uwo Mporanyi, mu gihe twari tumaze iminsi twumva icyo nakwita saga cyangwa se amakimbirane yari afitanye na meya wa Rulindo Mukanyirigira Judith. Ntaho ibi bintu byaba bihuriye mu by'ukuri? Ibi ntaho bihuriye na gato. Kugira ngo byumvikane neza, uyu Ndagijimana Forodowari yari asanzwe akurikiranweho icyaha cyo gusambanya umwana. Ngira ngo niba wibuka neza, mu kwezi k'Ugushyingo umwaka w'2023, Ndagijimana Forodowari yafashwe akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana amushukishije kuzamuhindurira amazina. Ikirego cyarakomeje, urukiko ruza kurekura by'agateganyo uyu Forodowari. Forodowari rero yagombaga kuzaburana mu mizi tariki ya 18 Ukuboza uyu mwaka w'2024. Nk'umuntu rero wari uzi neza icyaha akurikiranyweho, icyaha cyo gusambanya umwana, icyaha kiremereye, yagerageje gushaka uko yayobya urukiko, ariko ikigaragara ni uko uwo mugambi utamuhiriye, kuko ari ibikorwa bigize ibyaha kandi akaba yabifatiwemo. Ibyo akurikiranyweho ntaho bihuriye n'izo saga bavugaga, kuko Ndagijimana Forodowari akurikiranyweho ibyaha yakoze umwaka ushize mu kwezi k'Ugushyingo umwaka w'2023. Ni mbere y'uko ibyo bibazo uvuga afitanye na meya bitangira. Kandi ibyo bibazo avuga afitanye na meya ni ibibazo biri administrative kandi bikemurwa administratively. Simbona rero impamvu ibyo byahuzwa n'ibirego yari asanzwe afite, ibirego bijyanye n'ibyaha yakoze mbere ndetse akurikiranyweho mu rukiko, kandi byari biri muri process y'urukiko. Ikindi kandi, niba wumvise neza, urukiko rwamurekuye by'agateganyo ku cyaha cyo gusambanya umwana. Yagombaga kuburana mu mizi tariki ya 18 Ukuboza uyu mwaka w'2024. Icyo ni cyo kigomba kumvikana, naho ikinyuranye n'icyo cyaba kigamije kuyobya ukuri. Icyaha cya mbere cyo gutanga indonke ni icyaha gihanwa n'ingingo ya 4 y'itegeko ryerekeye kurwanya ruswa. Igihano giteganyijwe rero ni igifungo kirenze imyaka 5 ariko kitarenze n'imyaka 7, n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva kuri gatatu kugeza kuri gatanu y'agaciro k'indonke yatanze. Koshya bitabajwe mu nzego z'ubutabera ni icyaha cya kabiri nacyo akurikiranyweho, giteganywa n'ingingo ya 158 ingingo y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Iyi ngingo ivuga ko umuntu wese woshya umutangabuhamya, umuhanga cyangwa umusemuzi witabajwe n'inkiko kuvuga ibinyoma aba akoze icyaha. Iyo bihamijwe n'urukiko, ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka 2, ndetse akiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'500,000 ariko atarenze miliyoni 1. Hari icyo nakwibutsa, ni uko uwo mwana ari we mutangabuhamya kandi akaba ari nawe wakorewe icyaha. Gucura umugambi wo gukora icyaha ni icyaha giteganywa n'ingingo ya 20 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Igihano kuri iki cyaha ni ugucura umugambi wo gukora icyaha, bihanishwa igihano giteganyijwe icyaha cyo cyacuriwe umugambi. Ubwo rero urukiko ruramutse rumuhamije icyaha, icyaha rwamuhamya nirwo rwajyana ibihano byajyanishwa n'iki cyaha cyo gucura umugambi wo gukora icyaha. Ubutumwa nta bundi, ni bwa bundi dusaba abaturarwanda bose kwirinda icyaha n'igisa nacyo, kuko inzego zihari zo kurwanya ibyaha ntabwo zizabyihanganira. Ubushobozi burahari, ubushake burahari, ndetse n'ubufatanye n'abaturage mu rwego rwo kurwanya ibyaha burahari. Icyo twabwira abantu rero ni ukuzibukira icyitwa icyaha cyose, bakagendera mu nzira nzima zizira icyaha. Kandi tugumye gushimira abaturage ubufatanye bagumye kutugaragariza mu rwego rwo.